Muraho neza abadukurikirana aha turi ni mu gihugu cha Kenya mugwa mukuru wa Nairobi aho dusanzwe dukorera Vyura TV ifite icicaro rero aha tu kuri microphone n'ubundi muri kumwe naje Moses Nkunda usanzwe n'ubundi abatekereza abaganiriza abazanira byinshi kandi byiza Hanyuma rero uyu munsi dufite umutumirwa udasanzwe kandi benshi bari bategereje hanyuma rero ndeka manze nanone shimire abakunzi ba Vyura TV basanzwe badukurikirana kandi dusanzwe dukorana inama zanyu turazumva kandi turanazi tuzihana agaciro ndabiyegereje cyane kugira ngo tuze kubana mu biganiro dufite z'uyu munsi uyu munsi rero reka tubabwire umushyitsi twagendanye abanze atwibwire yibwire abakunzi ba Vyura TV kugira ngo babashe kumenya uwa ari we reka nimba twumva mwiriwe amakuru yanyu natwe turaho turakomeye tumeze neza turashima Imana reka rero abakunzi ba Vyura TV badukurikirana bashatse kumenya uriwe umushitsi rero dufite muri studio yacu ngaho rero utwibwire amazina yawe utubwire n'inkomoko yawe utubwire naho utuye kuri none hanyuma rero dukomeze n'ikiganiro cacu urakoze cyane Yego yego. Oui. Yego. Abantu bari hada mu Bubiligi bamaze imyaka 14 ariko basome bahinze niyo namaze mu Butaliyani imyaka 20 ndi hano mu mahanga. Okay. Arakoze cyane Jerome Gapangwa. Jerome Gapangwa ushobora kuba uvuze ko ngo uri mu Bubiligi wagezeyo ryari mwaka wa ryari ubundi wagiyeyo ugiye kugira gute wajanwe niki donc bit yakujanye mu Bubiligi bona kuguye ko naturutse muri province sud Kivu nari mushumba wa diocese y'Uvira muri Gatolika yego Okay. Hanyuma izi ndambara ziri ubu ngubu zatangiye kera cyane hagize igihe haza umutekano muke yakubye yego bituma abategeka Vatika n'integeka kuvayo ngo nitaza amacumu ndahava i Roma ndahamaze imyaka itandatu okay Oui. Mon président, je suis là, je crois, ma carrière, la vie d'un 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 arakoze cyane Musenyeri Jerome Gapangwa hanyuma
abakunzi ba Viola TV reka tubabwire insanganyamatsiko rero umushitsi wacu cyangwa se umutumirwa wacu nuwo uvuye kwivuga ikiganiro cy'uyu munsi gishingiye ku mateka y'uyu musaza Musenyeri Gapangwa Jerome twaganiriye kenshi twifuza ko yatugezaho amateka ye mu gihe kitari kirekire cyane mu minota itabaye myinshi atubwire abantu benshi baramuzi bamuzi ku izina rya Gapangwa Jerome ariko rero reka rero atwibwire none amateka ye avuga uwo ari we kugira ngo abantu nanone bamenye Gapangwa uvuga uwo ari we ngaho rero Musenyeri haba niyo fonksiyo uko tukwita mu Musenyeri bamwe ntibasobanukiwe ntibazi ibya katolike tubwire igihe wahisemo kuja kwiga ibintu bya katolike utubwire umwaka uwo ari we noneho unatubwire n'ukuntu wabitekereje urakoze cyane Musenyeri Gapangwa nimba twumva ngaho bwira abadukurikirana rero amateka yawe kuva rero uhisemo gukurikira Eglise Katolike se cyangwa se wumvise umuhamagaro wo gukorera mu rusengero se cyangwa muri komunote ya Katolike urakoze cyane Musenyeri yego nihonavukiye muri 38 ariko ababyeyi banjye bari baraturutse muri sesitwari y'ifizi bari bubembe bashaka gusubirayo turimuka nkiri umwana muto w'uri imyaka nk'itanu tuva i Buvira dusubire bubembe tugetera mu Minembwe nabona habaye iyindi myaka nk'ingahe twese tukira abapagani icyo gihe abanyamurenge bose ntibabikomeye ko ndi umunyamurenge abanyamurenge bose bakira abapagani yego twaje kwemera Yezu Kristu icyo gihe ndibuka twari mu biraro ku kirambi ku Ndondo batubwira ko ari Imana yitwa Yezu Kristu wadufiriye akadukiza yego uzatujyana mu ijuru dutera amatsiko turajumuka tugitangira abantu bake ariko bagenda biyongera abana n'intambara yita patiri y'amashuba y'abapagani babyangaga yego nuko turakomeza kuva ngo umwaka 48 niho byatangiye neza ariko mbere hari abandi nko muri teritwari y'ubuvira ibupfu rero abanyamurenge bari bari bahasa yego bari barabyumvise ntiyabakristu bambere bari bafite mu baprotestanti ni nord yego byaje gusakara neza mu gutangira ku myaka 48 bigenda tuza kwimuka muri 51 tuva twebwe tuva igakenke na twari dutuye tumanukira ubebwe rwo hasi hafi yo mu Rutabura ubwaharawe niho twashikiye nitwo batuma umwana wacu niho natangiye ishuri rya Haraho tutakumvise neza sinzi ibirere birasa n'ibimeze nabi waruvuza nti niho watangiriye ishuri hehe aho hari haducitse Musenyeri yego tumaze kuva mu Minembwe tugeze ibubembe umusozi witwa ku Bwaharawe ye ni
twaje tena ni ishuri rya mbere mu banyamurenge bagatureka ryatangiriye. Okay. Ari kuri situma akumwe gusa. Situma akumwe gusa. Yego. Wa mwaka ngushire bigomba kumva ho ngaho nda. Yego. Nuko wa mwaka 53 ushize. Yego. Ibaraga komisiyone no hari amashuri ekole primaire yose yuzuye. Oui. Niho ni yindi myaka ine ndarangiza kuko kera. Amashuri y'ibanze yaraye imyaka 5 gusa siko. Oui. Cyari giye cy'ikorere muri byumba namwe muri 53. Yego. Aho niho nabatirijwe ibaraka muri 55 iminsi ibiri y'ukwezi kwa kabiri. Ndi mu ishuri angahe ibaraka. Yego. Nicyo gihe Imana igira inzira nyinshi ikoresha. Oui. Niho numva ko yambamagariye kuba umupadiri. Ya. Numva icyifuzo, numva amatsiko, mbona abapadiri b'abazungu. Oui. Kibaza niba natwe twaba abapadiri nk'abandi. Voilà. Ngo bukeye Imana iransubiza inyereka umupadiri w'umwirabura uvuye i Gasongo. Witwaga Bruno Kaumo. Oui. Bambwira ko ari umupadiri nk'abandi, ibyo byongera ibyishimo by'icyifuzo cyacu kuba padiri. Oui. Yuko yabaye niyo yabaye intangiriro yanjye yo imbamagazi y'Imana. Yego yego. Ndangije ekole primaire, ndangije ishuri ry'ibanze, nsaba kujya mu mashuri yo kwigira igipadiri. Oui. Bambwira ko ayo mashuri muri diyoseze yacu aba ayobora ni mu Ngombe. Oui. Niho nagiye gutangira seminari, petit seminari, mu mwaka 58 mu kwezi kw'icyenda. Oui. Ndahiga namaze imyaka ine. Okay. Abadusubiza ibukavu muri college de Notre Dame de la Victoire ubu ngubu yitwa Alfajiri y'abayezuwiti. Ye. Niho nigiye iyindi myaka ine yo kurangiza imbanite aya mashuri yisumbuye yo hagati. Oui. Secondaire. Ndi mu nzira yo kujya ngenda nshaka inzira yo kugera ku bupadiri. Ye. Ndangiza ekore secondaire muri 66. Oui. Ubwo murere yamaze gutera iwacu ubwembe bwose fizi yose yarafashwe n'ubuvira bumeze nabi cyane. Oui. Imuhira barumvise ngo narapfuye baranyishe, nanjye numvise no kuri ubu nabo barapfuye barabishe. Oui. Ariko tuza kumva twese turacyariho. Ndangije ekore secondaire. Numva nshatse gukomeza iyo nzira yanjye kujya kwigira gipadiri. Ok. Ariko nifuza kubanza kujya kubona ababyeyi banjye kuko bari barasaba bose bari baramanutse mu minembwe ya Rubembe. Abanyamurenge. Nge nababeze mbese abandi barakije umusozi w'Ubuvira, abandi baramanukiye umushasha w'Ubuvira. Ok. Hari abari akavuyo kenshi cyane kubera ishyatambara ya Murezi. Ok. Yego. Yego. Mbona n'umusaza wanjye yararwaye ameze nabi cyane, akumbwira ko njyewe nifuje gukomeza inzira yanjye y'igipadiri, mutaba umugisara w'umpereza. Ok. Nuko niko ninjiye muri Grand Seminaire y'i Mutesa Muresa i Bushi muri 66 mu kwezi kw'icyenda. Ok. Niga imyaka 6. Imyaka 6 ya Grand Seminaire ni ukuvuga ngo imyaka 2 ya filosofi n'imyaka 4 ya biologi. Ok. Ndangiza muri 72 niho narangije amashuri asanzwe y'igipadiri. Ok. Ndagenda mboherwa ibaraka niyo yari parase yanjye. Ibaraka niho natangije ekore primaire, niho namenyeye iyo mbamagazi yanjye, niho nabatirijwe. Ok. Kandi niyo yari parase yonyine ngo nshaka muri teritwari y'ifizi yose hari ibaraka gusa. Oui. Niho musenyeri wanjye yari akibarakira abazungu Xavier Katarsi Danilo yangiza umupadiri.
Yego. Kuri tariki 20 ukwezi 8 70 n'ibiri. Okay. Ubu mbaye umupadiri wuzuye. Mwabyumvise kugira ngo igipadiri ni urugendo rurerure. Oui. N'imyaka 5 ubu ngubu ni 5 y'ekole primaire. Yeah. Ekole secondaire yose. Ni grand seminaire yose. Okay. Okay. Kuva 72 kugeza 76 narigishaga imongombe kandi ndi miserekero umuyobozi wongereje umuyobozi wa mbere mukuru. Voilà. Iyo myaka ishize Musenyera abwira ko anyohereje Roma kwiga kaminuza. Okay. Yego yego. Abandi yarafite ahitamo kunyohereza kuri kaminuza. Kiroma nageze imyaka 7 mbamwo doktora. Okay. Amateka ya kiliziya katolika cyane. Okay. Donc ntabwo ari teolojiya ni histoire de l'église, amateka ya kiliziya katolika. Oui. Iyo myaka nayiga i Roma muri université gregorienne iyobowe n'abapadiri jesuite. Okay. Wayikoze ku munsi 20 ningahe aho ntitumvise 27 ukwezi kwa 5 83. Okay. Niyo defense bitambuka neza cyane. Okay. Naje kuvuga ko ndimo kuyaya. Okay. Naje kuvuga byatambutse neza cyane. Merci beaucoup. Ndataha ndataha. Iwacu muvira. Okay. Oui. Okay. Yego. Arasa Joseph kuburiye ni wana koze ya yani miezi ngari ilukuli. Oui. Ashi zerongarani imura njane imu vila kuri katedrale mwove padri mkuru wa katedrale. Ok. Katedrale nukwa mbisengiru ulikuli kwa sija diosezi. Ninka inawa masengiru wa sija diosezi. Niyo katedrale. Niyo sengiru ya musengiri. Ahantu ose. Hali katedrale habari musengiri. Ok. Okay. Okay. Iyo grupu yitwa la consulte yabaga musengera abazi inama bikombeye mbere kujya muri conseil pastoral
biwe. Okay. Niyo ba hisema ngo ni jeho watoye kuyobora diocese igeta gateganyo. Good. Nuko nyobora diocese mwaka wose. Mirongo runani nine kugeza mirongo runani nitanu nali. Okay. Oui. Non, comme on a invité Emilio, il commet une responsabilité. Yego. Muri mirongo urunani nitanu ku munsi umwe w'ukwezi kwa karindwi. Oui. Niho papa yahisemo kundora ngo mbe musengeri we diyosezi y'Uvira. Okay. Okay, muhe mwaka musenyeri. Mirongo nane n'itanu iminsi mirongo ibiri ukwezi kw'icumi. Good. Niyo nabaye musenyeri byuzuye. Yego. Musenyeri wa mbere n'ubya utegetse diyosezi. Okay. Yego. Ariko kubera ko ahagarikiye isi yose gatolika uko yasimbuye Petro urya Yezu yamye ngo ayobore isengero ryiwe abema basengeri bose ariko mu gisengeri ni kimwe nanjye. Yego. Uranyumva? Ndakumva, turakumva neza. Nayoboye byose nashatse kukumvisha ya musengeri. Yego. Yego. Baratwihanganira cyane. Okay, yego. Abandi bapadri bazabyita ngo musenyere ariko badafite intebe y'ubusenyere evêché atari evêque dafite sacramento l'évêché kuko evêque entre evêque savoir un sacrement d'ordre. Isozera irya y'igipadri. Oui. Umupadri sacerdoce est un sacrement de gatolika. Okay. Hejuru yayo niho hari umusenyeri akaba abandi basengera abapadri iyo merite bakoze neza bashaka kugororerwa musenyeri wabo cyangwa papa akabyita kabatitre muri musenyeri ariko batari evêque. Okay. Abo ni non pas sacrement de sacerdoce de evêché. Oui. C'est un titre honorifique y'icyubahiro gusa. Ariko musenyeri non ce n'est pas honorifique c'est un sacrement c'est un appel. On devient un apôtre successeur des apôtres regardant les Yezu yatoye. Ok. Ubu niwo musenyeri wuzuye muri Eglise Gatolika. Nuko nayoboye diyoseze imyaka icumi n'itanu kuva kuri mirongo urunani n'itanu kugeza ibihumbi bibiri. Yego. Nari musenyeri w'Uvira. Ok. Wenda mwumvishe ibyahabaye byose amashakubiri intambara inzangano iki ibi
yose naje nari imirimo kugabura abantu bashyamiranye batukana barwana kubikanisha ibyoroshye oui être simple ngo nange ndumunyamurenge donc ndavugira bene wacu cyangwa ishyari mfite kumuri ya buri yakoko mutakari bwinshi kandi dusuzuguye batwe ngo nabashyitsi ngo turagire umusenyi nakatuyobora katutegeka Ijo cyo sanami nyuzemo ko muhengeri muri ubuzi muri Tanganyika okay okay ubwo igihe bizamuka bagera ku hejuru cyane ku isonga oui bahitamo kunyica abo ni ya nimero yose yana inagirwa no kuhinzira rukundi cyangwa okay icyo gihe papa yahisemo kumbwira ngo nimbanze meditaje mbaho ngaho ndahava Kiroma oui namaze ok oui ni on a recueilli la démission oui vous êtes avec qui est chômé au point de quoi gâtant et vous me verrez Diego tariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe kurekura byose iminsi cumi y'ukwezi kwa gatandatu ibihumbi bibiri na bibiri niho narekuye rwose ndandika nandika papa ndimo narekuye n'ushaka ubundi mushumba ok bamaze kubyakira niho nashatse naho nzaba nuko nzabaho ok mu bisanzwe uyu musenyeri avuyeho aho yaratuye akaba kubunda mupadiri kabandi agafasha ibyo amuhaye ngo afashe ok ariko kubera ko hari amacakubiri n'amakimbirane n'intambara n'inzangano bigaragara ko ntasubiye buvira oui niko rero kuja gushaka aho naba kuburambuye mu myaka myinshi ok ngenda saba abasengeri benshi uwana niho wanyakiriye yego ndaza muri mirongo ibihumbi bibiri n'itandatu oui neza umwaka ushize oui ariko ikipadi nimba mugatipadi yakubaye ok ok sinzi niba wanyumvise nagutegereye cyane musenyeri wala nimuze ko naguhaye trajectoire yose oui urakoze cyane arakoze cyane musenyeri umusaza Jerome Gapangwa avuze neza cyane ayo niyo mateka ye twasabye ko yatubwira yatugezaho kuko abantu bamuziho byinshi cyane ariko rero twashatse kugira ngo aganirire abakunzi ba Viola TV kugira ngo babashe kuze bamenya uwo musenyeri Gapangwa wariwe hanyuma rero musenyeri Gapangwa ikibazo cya mbere cyashakaga kubaza ndetse kugira ngo wumve uwo muhamagaro kugira ngo wenda avuge ngo ni Imana sinzi uko bivuze ngo ni Imana ni umuhamagaro w'Imana byakujemo gute byatangiye gute wumvaga wifuza kuba padiri kubera ko umupadiri ari umuntu umeze gute niki cyane wifuzaga kugira ngo ube padiri ibyifuzo wari ufitemo cyangwa mbanje gusubira inyuma ejo mvuze maze imyaka mirongo urunani n'ibiri ubu ngubu umwaka mirongo urunani n'ibiri kuko namutsemo mirongo itatu n'umunani niyo myaka yanjye ngezemo ndakuze ntabwo ndakukuza ariko ndakuze yego naho uko byajemo niko nakubwiye ngo nimba magazi umuhamagaro w'Imana sitwe dutegeka n'iyitegeka oui kandi ihamagaro uwo ushatse igihe cyose ushakiye ikamuha n'umurimo ushatse oui ikiganiro cyake
kera atepe sama tufute abantu kubitwa kabami nga Dawudi nga Salomo n'abandi benshi bahamagawe n'Imana ngo bayobore ubwoko bw'Imana hari na mbere yabo bajya bacamanza rejije hari n'igitabo cy'abajije barya bose bahamagawe n'Imana ngo bayobore ubwoko bw'Imana na mbere yabo ari Aburahamu wenyine agitangira isoko y'Abayahudi bose ntabwo yari Umuyahudi mbere Aburahamu yari mu kiriya gihugu cya Iraq ubungubu ariko Imana iramushaka ngo izamugira ubundi bwoko bwo gutangiza amoko yose azayiyoboka iramwimura imujyana muri Isirayeli igihugu cy'umushyitsi imwizeza ko izakimuhereza kandi ko zacyororokera amakira abana benshi akagitwara ibyo wese muri ikiragano cya kera muri igitabo cyo gutangira la Genèse iyo ni umuhamagaro w'Imana n'Imana itorasa umuntu w'isora fatira kuri Musa Moise Moses kuri Moses uwo ni Moise ni Musa yamuhamagaye abamaze kumererwa nabi muri Misiri Abayahudi hatangiye jenoside ya mbere y'Abayahudi naho yatangiriye Imana irabitore Musa genda ubwire Farawone arekure ubwoko bwanjye kubuyobora urya Musa yahamagawe n'Imana ahabwa n'Imana umurimo wo kuyobora ubushyo bwayo mu butayu kugeza ajya ataragera kuri Yorodani Musa ntiyinjiye muri Isirayeli yakwiye muri Yorodani ariko yateze imyaka 40 n'ubushyo bw'Imana akaneza dezeri ndabyumva turabyumva neza uko kwari ukuboko kw'Imana wahamagawe ni ukuboko kw'Imana ariko Imana niyo iyobora byose Musenyeri urakoze cyane none se kuvuga ngo wenda ngo ni umuhamagaro w'Imana ngo none se urebye kuba uvuze ko wenda kuba padiri washatse kubikoraho cyane uvuga ko ngo watowe n'Imana wahamagawe n'Imana kuzayikorera ese umuntu utari umupadiri wewe na nk'abaporo abaprotesta bo si abantu bashobora kuba bakorera Imana mu buryo bumwe n'ubundi urashaka ngaho wenda kuba padiri ariyo nzira yo gukorera Imana umuntu wese uyobotse Imana akayemera yego agakurikiza ibyo umusaba n'ibyo umutegeka uwo ari we wese yaba umugore yaba umugabo yaba umwana yaba umuzungu yaba umwirabura yaba umutuku muri Aziya bose bakorera Imana kandi bose bahamagarwa navuze ngo n'abantu n'umwami uyoboye igihugu meme perezida w'igihugu nuko tugaragaza mu matora kikaba cyo kurwana ariko abantu bose bahawe imirimo gukorana abandi bantu n'imbabagazi y'Imana kuko Imana n'abantu nabaye ariko Imana ntiyigaragaza ntiboneka ese ufite umubiri igakoresha abantu yaremye umuntu wese pasiteri revera iki nawe afite umuhamagaro w'Imana ndetse ugasanga tuburiyo twese ni amazina ahindutse na kadere ariko twese dukora Imana voila hanyuma Musenyeri ikindi kibazo wenda washaka kudusangiza kubera ko iyo abantu baganira ni ugukuramo ignorance donc ni ugushasa ignorance mu bantu abantu buriya bibazaho ibintu byinshi cyane urareba ntabwo wenda ari kibazo wenda gishatse gusa naho cyosetse abantu ariko buriya abantu baganira turabizi neza ko hari amasomo abantu benshi bakuramo cyangwa se wenda ubundi bumenyi abantu bashobora kuba bakuramo cyangwa se gusobanukirwa kuruta uko bari bazi basanzwe bazi none se urashaje ugeze mu zabukuru
ntiwigeze ubyara nta bantu ugira musenyeri nta mwana ugira ntiwigeze wubaka uri umupadiri utagira abana nta mudamu ntiwashatse ntiwubatse urugo ibyo bintu ko wavuze gukorera imana ko wavuze gukorera imana ese niki cyane cyaguteye cyatumye widesida kubaho utagira urugo ese hari imbogamizi wenda bishobora kuba byokugizeho mu gihe wenda uba warubatse ukubaka ugashaka ukagira abana ugakomeza n'ubundi n'umuhamagaro w'imana niki cyane coba caratumye wenda utaja muri ibyo bintu n'abana benshi cyane ok kandi n'umurongo nuko bangana nuko basa ok uti ni bande yes niba rya bose bemeye imana kandi batemera ko mbayobora kuko imana yabimpamagariye abo bose ni abana banjye ok donc musenyeri ni père du peuple de Dieu ok papa wiromba ni père du peuple de Dieu mondialement ok dufite abana bakomeye ngo twabyaye bw'umubiri yewe ngo nshaka kumukora yego ok ngaha mu bufaransa bagira ijambo bavuga bashakora ngo musenyero ita pere evek namwita ngo musenyero pere evek ok ngo data evek oui oui konesha zikusubiza aho ngaho none se nari nkubajije ndi sinzi nimba wenda wadutegereye nari mbajije ndetse kuba uri muri iyo myaka uvuze niyo nyine tukuziho utagira donka abana wabyaye ku mubiri ubihuza gute no kuba wenda waba ufite abana wabyaye ku mubiri cyangwa se kuki ni iyihe mpamvu yatumye cyangwa se imbogamizi wenda ubona biba byaraguteye kuba wakubaka ukagira umuryango abana uzara ku mubiri biologiquement noneho warangiza rero ugakomeza n'umuhamagaro wawe niki cobaye wenda niki cyo kuwafektinze niki cobaye blokaje yo kuba utakomeza gukorera imana gukomeza uyobore n'abo bayoboke wenda uyoboye père de peuple de Dieu ngo ukomeze kwitwa we ufite n'umuryango n'abana wabyaye mu buryo bw'umubiri nyine nakusubiza mu magambo abiri mu nzira zibiri ok inzira ya mbere kubyara si ukubyara gusa ku mubiri oui hari ukubyara ku mubiri no kubyara ku mutima ok nkuko twese mu Imana ni umubyeyi wacu ntiyigeze agira umugore oui ariko ni umubyeyi wacu oui si rurema gusa ni umubyeyi wacu yego Yesu Kristo yabwiye intumwa ziwe we kuko yamaze kuzuka ni mu ivanjili ya Yohana umurongo mirongo ibiri neza oui yarasibwiye ngo yabwiye Magdalena ngo ngiye kwa data ari we so ari so nzamwe yego nuko Yesu Kristo tuzabana b'Imana yatugize bari umunabi we oui yatuvukanyije nawe kuri se Imana Rurema oui donc Imana ni umubyeyi wacu kandi atarabyaye ku mubiri ok ubyaje urabyumva ndabyumva natwe rero mu gipadiri mu gipadiri hari ababyeyi mu mutima ariko tutarabyaye ku mubiri ok impamvu tutabyara ni iki oui impamvu tudashaka abagore ngo tubyare ni iki muri Eglise Gatolika oui kuko mu isengero deza orotodokise abapadiri bagira abagore n'abana ok nabo ni abakirisitu ni abapadiri ariko bo ntibazabashaka batari abapadiri
abasengi baba yoboye n'erezeveka abasengi babo ntibaza bashaka niba bige batashatse batura ngo abasengi ngo ikizi Eglise Orthodox okay Eglise Oriental Eglise Gatolika yahisemo ko abapadri badashaka ayo ni amategeko y'abantu okay ariko turutse mu ijambo rya Yesu Kristo yabwiye yamubajije kagira ngo ni mu evangeli y'amatayi niba tibagiwe baramubaje batese kuza ubwo abantu bose bazazuka ni gute abantu baryamanye n'umugore umwe babanye nawo mu nzu bagenda basimburana mu ijoro bazasanga bazamuhurura ko twari bashyize ya evangeli ya Jesus okay Okay. Nibazuka no mugore ntwase. Basho rafite ibyo ngivyo. Yego ndazumva, nzanzumva. Ibyo ngivyo mwe shonde. Mwe shonde akiba ibyo gushingirwa no gushingira. Ubuzima buzaba hinduse cyane. Okay. Urabona ibyo ngivyo. Yego turabyumva. Icyo ni no, rimwe mu bisu bazaba bituruka. Okay. Kwitanga kwihabuze kure ku mugore amubyeyi abantu bose bakasa n'uwabanze utabanje ku mutima ariko wagiye mu by'Imana gusa yego nawubwira rimwe ati kandi ibyo bintu birakomeye ati ibyo bintu birakomeye kujya abashinzi babyumva kuko hari imbaga n'abantu benshi babyumva arababwira ati hari abantu batatu batagira abantu okay harabagizweho n'abantu babasha ubugabo bwabo babuza kuzabyara iyo ni tekinike y'abantu haba abandi bantu gusa ni uko bameze iwacu tubyita ngo ibirende uvuka ntabyare agakura agasaza atabyara abyarwa n'abandi bigize ko bonyine kubera ubugingo bw'ijuru iyo ngiyo kwigezaho wenyine ni decision personnel utsinira imana rwose nge wese n'umubiri n'ubwenge n'ukomeze kose abo ni uko natureze ni spirituel okay abo ni twe rwa padiri rero okay yego ariko yavuze gutyo yatanze itegeko ngo uzaba padiri ntakarongore itegeko ry'imana ririmo bibiliya okay twakoresha ijambo yavuze ngo hari ikize gutyo kubera ijambo ry'imana bamubajije cyangwa tuzuye turagihaye tugishaka ubu byatutse perima saserdotale okay wanyumvise turakumva turakumva yabaho ntafite urugo ntafite abana ndiko ndakura nino ndebera nino ndeba hari ikindi gisubizo nacyo muri bibiliya muri evangeli ejo bundi twarayisomye muri literature yacu ya misa muri evangeli ya Matayo igipindi sinkibutsa ntabwo nshaka neza kukubwira baratubwira ariko yigisha bya Kafarinawumu ku mazi y'inyanja nyina n'abandi b'umuryango we bita ngo Sefere baza kumushaka bavuye Nazareti kuko bavuga ngo yarasaze ntakirya ntakinywa yirirwa ndeba ngo
kugura bahaza ko mushaka ariko meme umwe vanziro kuvuga ngo bari baje kumutwara ku mbaraga yageze kubagize ngo yasaze wi ngo bagira ku muryango basanga kekisa n'abantu benshi cyane no baba baze kibazanye batatuje gutashaka Yesu Kristo okay Mwene nyina Maria abandi baromona biwe baje kumushaka umuntu aragiye avuga ati hariya hanze hari nyoko na bene wanyu n'umuryango wawe baze kugushaka arababaza ngo se mama ninde mushiki wanjye ninde murumuna cyangwa mukuru wanjye ninde ariko arabaza abandi bari kubamwumva ariko nabwirira ngo barya baje kumushaka nyina n'abana okay nsinzomwa siwe urutoki arababwira ati aba bose bankikije bahaye bazagere bavuye wabo baje ndetse n'bakarara hano abo nibo ba mama nibo ba data nibo barumuna banjye nibo bakuru banjye nibo bashiki banjye ni ukuvuga ngo abihaye imana sembora mu gipadiri abemeye Yesu Kristo bari mu muryango mushya kandi wuzuye ku miryango yacu kuko bose ni umubiri wa Yesu Kristo ni urugo rumwe ni famiye de Dieu yego iyo jambo famiye de Dieu rituruka muri teolojiya ya Pawulo yavuze Pawulo urya w'indoma ngo l'eglise est la famiye de Dieu sase kamena uraye imana kigicyatse wa padiri nana gashaka ari n'umuryango w'imana wa muryango uramufasha kubaho awufasha kuyoboka imana kumenya kwigishwa nawe ukamufasha kubaho kuvya umubiri kuko bose bavukana yego nuko umuryango waragutse kuko wabune ngo kwa data rwunamura yose hari umuntu wemeye imana nyako okay amfashe ngo mutuma ndimo y'imana aramifashe okay nani kamubwiriza kamu ijambo ry'imana okay icyo nicyo gisubizo kuko ikibazo cyari kumaze gose waba ugute hano ndi mu nzu nziza shato ndi muri shato hano okay niba byarabaga mu nzu nziza ariko twubaze twenyine ntoya isoko ku isoko kama yari inzoto kuko ndi muri shato ariko amashato yiwa yakomeye cyane yubakishwa amabuye okay iyo si yanjye serwa na mara wayiguze nta mafaranga nayitangiye ariko nibe irwa yuko ndi umushumba w'imana okay naho navuye ubuvira hano ndi mu muryango wanjye hano warangaratiye aho ngaho okay urakoze cyane musaza musenyeri bisobanuro ni byinshi zoba birebire twavuga bukira bugaca kuko ni umusaza wize byinshi kandi rero cyane cyane muri ya kariyeri yabo bagiyemo urumva ko bitaba byoroshe ariko rero musenyeri hari ikibazo abantu bashobora gukomeza kwibaza kandi rero nanone twanabivuze twabisubiyemo mwa particulier mwenda uvuga hariho nabandi wenda babivuga nkuko se uvuye kuvuga ati bawa muri ntumwa usobanuye ibintu byinshi ariko se kandi ko ibyo bintu bitanditse muri Bibiliya atari Imana yabibategetse ngo wenda kandi bavuze neza bavuze ati kuba padiri ntuzara abana mu buryo bw'umubiri n'uwabyaye abana mu buryo bw'umubiri uwemera Imana wese ngira ngo wavuze ko ari intumwa y'Imana musenyeri okay noneho rero akabazo wenda kamatsiko none siyo uko atari Imana ko atari n'icyaha kuba wenda wabyara wagira urugo ugakomeza no gukorera Imana mu buryo wumva wakoreramo Imana iyo ubonye abana ababyeyi babyaye
bakuru bawe bafite abana ubona rwose bata badasa nababerewe kukuruta musenyeri ntiwumva ubwuzu bw'abana ngo wumve ko washobora kuba wagira n'umwana ukwita ngo papa mama uvuga ngo mama ibintu nk'ibyo nyine mu muco wacu wa kinyamurenge uretse n'umuco wa kinyamurenge n'andi mwoko niko biba bimeze wumva ibyo biguhagije kwitwa uko witwa no kuba ukubayeho nta bana ndakumva wenda uri protestant uri muri logique protestante nayubashye oui. Wenda kumva byagaturuka birabagora cyane ariko nashaka kubasobanurira niba bishobotse njyewe buvira musenyeri buvira abakristo bose banyita abakristo gatolika dukurikiza ibintu muri gatolika banyitaga papa askofu oui. Yego. No, bagamo kumubyeyi wabo. Nani gifite uburenganzira bwo kubita hose n'abasaza n'abakirisu. Meshiye mezamfa. Ok. Sati ni konsekansi gisama ya ikindi la famiye de Dieu. Oui. Burya wahawe umurimo. N'urwego rwo kuyobora abandi. Arababyaye mu mutima w'ubuma. Oui. Voilà. C'est ça notre rôle. Ok. C'est la lumière couvante. Ok. Alors quand nous on a fait ça, nous avons dit la masse. Nous avons dit avant de venir, c'est que je suis yego turakumva cyane. Okay.
urakoze cyane Musenyeri. Urakoze cyane. Arakoze cyane umusaza Musenyeri. C'est bon, ni byiza gusobanura kandi abantu bakomeje, hariho abantu bagiye biga barasobanukiwe barajijutse, kandi ibyo ntibi amagambo y'urukoza soni, ahubwo icyo dushaka ni ukumenya, twarimo dushaka kumenya amateka yawe uri we Musenyeri Gapangwa Jerome, kugira ngo abantu nanone bajye bava mu rujijo. Reka tubibutse ko twari kuri Viewer TV turi kuganira n'umusaza Musenyeri Jerome Gapangwa. Ikindi kibazo rero Musenyeri nakubaza, ese ni ibiki byiza mu minota wenda umwe ibiri, niki cyiza comparativement wenda na nibyo ubona ibyo uzawumva mu baporo, abo bita baporo le protestant, mwaturusha abaglise catholique, ni ibiki byiza by'ingenzi bibiri bitatu watubwira? Okay. Oui. Nari nkubajije ngo aburiya nanone hari ikintu wenda ushobora kuvuga ndi mwebwe abaporo dore ibyo mukora bitari byo twe dukora byiza wenda kuruta ibyanyu, bijyanye wenda nimba ari imikorere, ukuntu abantu bakora mu myemerere yabo. Ni nk'icyo kibazo nari nshaka kubaza, sinzi nimba nkubajije ikibazo cyumvikana. Ambo numvise. Okay. Numvise ko mbaje niki wenda ba protesta barusha katolika, sibyo? Aba katolike barusha protestant. Aba katolika nabo barusha ba protesta, niki barusha? Wi ico wenda mwa nubwo wenda turi muri monde wenda spirituel, ariko icyiza mubona kibanogera cobagora wenda gukora wenda nk'uko abaporo bakora. Okay. Ariko bose bemeye Imana barayikorera, uwarusha ubundi yaba protestante katolika dapre uko ameze ubutagatifu bwiwe ubera uko yeze mu mutima wiwe iyo kwaba byiwe. Yego yego. Donc ba protestante katolika paraport ku protestante niki bamwe barusha abana. Yego. Nuko aba runaka kanaka. Orawe Moses. Ese niki Moses arusha Gapangwa, ni Gapangwa arusha Moses. Voilà. Mais quand même, arrive une chose mon diagère, il y a vous quand même. Ok. Mais avec les protestants, mon vie comme moi, ça, je m'en ai dit, je m'en ai dit, ok. Donc, mon riche, je vis à l'église catholique. Ok. Okay. Sinzi nimba utwumva, ndacyari mutwumva. Yego. Ndakumva. Mufite amakomunote menshi.
Amwe ndetse akagira amakimbirane ajya kwangana kunenana na kwigizanya hirya. Ikintu navuga ariko so mumbabare so kuba so kuba tuka so kuba gaya so ariko ikintu ariko niki twabarusha kubarusha ubumwe. Shematike ma buri yeze ma mumbabarire hano murabugira ngo ndabe za prota benshi zamubashe bakora neza mufite mu batagatifu nuno kanonizo abantu bakoze neza yego ariko prota benshi nzi akwiriye kuba kanonize ariko muri uwo muhango mekamen fona mantale mamogia ini mantalite liberale iyo twumvikanye nawe twasambura ngatanga isengero ryanjye nawe ukumane ryawe harya ngiye harya ntangije utanyumvise neza akava agashinga iryiwe kandi ayo prosperi ashaka benshi yitanyu bagenda bagira ati mwakuze prosperi bakamujya kuvuga bakigisha bakiga ijambo ry'imana ndetse kundusha wenda kake paraka hari ikintu kibuze l'unite de l'eglise ubumwe bw'amatorero dukurikira muri vanjili ya yohana yavuze ngo soye soye wamewaile feno some urakoze cyane umusaza Jerome Musenyeri Gapangwa reka rero tugana ku musozo ngaho rero nimba hari ikintu washobora kubwira abadukurikirana kuri Vyura TV tuza kugana ku musozo arakoze cyane Musenyeri ntabwo nkuzi ntabwo nkubwira ko bigeze gusaba umushisho wenda nawe turambona watumiye umuntu utazi ariko watumiye izi ni umuntu wumvise ngo ubaho abandi bavuga bagenda bavuga amahanga ukamwumvira nuko meze n'intebe ndimwo nagushimiye uko wanyiye watumiye gusa ngo amatsiko iki impaka bashatse kumenya ubundi we nitanzanye muri iyi vokasiyo iyi mbamagazi y'ipadiri yego rwose ibyo byatabye ari uko nagusobanuriye ibyo nakoze byose nawe bituruka ndagushimiye kuko mwanyibutse kimwe mwambere no kuvuga ko n'abandi bigeze kuntumira abasenya tujuru barya basanduse n'abandi nabo nkababwira ibintu byose bakeneye kumenya no kumenya kumutumira kunyibuka no kumvana muri konfinema kuko hano ga uretse konfinema y'indwara hari iyi konfinema ni njyenyine muri shato abantu baraza nk'abasomero bose bakagenda abandi bakaza ariko je vise seule donc ni en petit isolement quand même tubamagara ngo tuganire warabyo mbigushimiyemo n'abo mukorana bose murakoze cyane n'aba wenda bashatse kumva wenda n'abazagira amatsiko cyangwa kugira ngo nabo basubize uzashake ikindi gihe dusubizanye neza ndabashimiye urakoze cyane musaza Musenyeri ndagushimiye urakoze cyane Musenyeri Gapangwa Jerome ku biganiro uduhaye ku mateka yawe uvuye kuvuga dore ko benshi bari bakuzi ku izina ariko bari batarakumva wenda nk'uko natwe twifuje kukumva hanyuma rero reka tubwire abadukurikirana uyu yari Musenyeri Jerome Gapangwa utuye mu gihugu cy'Ububiligi kandi mu by'ukuri azi byinshi rekeye aho ariko rero amateka ye ni maremare reka tubibutse ko n'ubundi twabijeje ko Vyura TV izazibazanira ibintu byinshi kandi byiza bitandukanye binyuranye topics nyinshi cyane zitandukanye naho rero tuze gushimira abadukurikiranye
Mbele turanashimira badukurikiranye, turashimira Musenyeri Jerome Gapangwa watwemereye imirimo n'imyinshi akora manywa akaruhukaho wenda nijoro, kuko twagiye tuvugana kenshi ariko yaciye bugufi aratwubaha aratwumvira ndetse yaratubwiye nti wabura ibi. Hanyuma rero reka tugushimire twivuye inyuma bivuye kundi baza umutima, turagushimiye cyane n'ikindi gukenera uzatwitabe musaza Jerome. Hanyuma rero abakunzi ba Vyura TV nabo reka tubashimire kugira ngo tunabiyegereze gukomeza kutuba hafi no gukurikirana ibiganiro nk'ibi. Inama zanyu turazumva kandi turazubaha, tunazitaho cyane, tubaha agaciro, muraba agaciro. Hanyuma rero reka tuze kubasaba gukora subscribe nanone na share na comment kugira ngo abatarayikora ibiganiro byacu bijye bikomeza bibagereho. Naho muri studio n'ubundi mwari kumwe nanje Moses Ngunda, ngaho rero nimugire amahoro.